tubanze gushimira abantu bose muri rusange baje kuri uno munsi mukuru wo gusezera umubyeyi wacu dushamikiyeho twese. Ni umubyeyi mwese mwari muzi, uko twarimo tumuzi namwe niko mwari mumuzi. Reka tubanze tubibwire, njyewe nitwa Kadume Jambu, ni njyewe mfura y'uyu muzehe witabye Imana. Ni umuzehe wakoze byinshi n'imyaka amaze ni myinshi, ntitwamuvuga iby'ukuri ngo tumurangize, kuko tuzavuga turi benshi, umuntu wese azuzavuga gace gace, nkaba niyenda tukazabyandika mu bitabo nibyo byashobora gufata cyangwa byatwara umwanya muremure, tukavuga no kuburambuye ibyo muzehe wacu yakoze. Ndabanza mvuge papa nk'umubyeyi. Papa yaratureze, aradukuza, aradusomesha, aradushingira. Twakuriye mu buzima butoroshe, ariko papa yakoze inshingano ziwe nk'umubyeyi. Umubyeyi wacu iby'ukuri yakoze iby'ubutwari, mu buryo twakuze twese twarize, ndakeka mwacu abenshi n'abarangije amashuri. Izo papa turabimushimiye. Ndavuga icya kabiri, papa nk'umukristo. Papa yari umukristo ku rwego rwo hejuru. Papa yatwigishije Imana, n'ubu turi abakristo. N'ubu tutari kumwe nawe yadusize turi abakristo. Ubu ngubu turi abakristo. Imana imuhe umugisha. Ndavuga icya gatatu, papa ko ku mibanire n'abandi. Nta rubanza papa yagiranye n'abo bavukana n'abandi bantu bose muri rusange. Kuva mvutse iyi myaka mfite ngejeje imyaka 60, ntabwo nabonye papa bamuhamagara mu rubanza cyangwa ngo mbone papa karatongana n'uwundi, ntabwo narimwe kugeza n'ubu. Bisobanure ko papa iby'ukuri yari imfura, yari inyangamugayo. Hari abantu bazagira ibibazo bakicecekera, habe naho wamugirira nabi akicecekera. Papa sinzi nimba ari abamugirira nabi, ariko ntabwo papa yagiye mu bintu by'intonganyi cyangwa ngo agende mu bintu by'urubanza, ntabwo nari. Mu kurangiza, papa yasize abagabo bakuru kandi b'abanyabwenge, aho yasigiye umukoro wiwe. Natwe tuzatangirira kandi tuzakomeza. Turabashimiye abari hano mwese, turabashimiye abitabiye icyo uyu munsi mukuru w'umuzehe. Imana ibahe umugisha. Mwiriweho mwese, tubonye umwanya mutoya kugira natwe tugire icyo tuvuga ku buzima bw'umubyeyi wacu wadusize Gideyoni. Muri iyi minsi twari tukimukeneye, tukimukunze, kuko yari umubyeyi udufitiye akamaro. Ndetse twabona amagambo yo kuvuga twatakaza umwanya, twogira n'umunsi ugaca bukira, ndetse twamara ibyo twari dukwiye kuvuga kuri we. Umubyeyi wacu, reka mbanze nivuge, wenda hari abatanzi, yewe nitwa Pasiteri Mudakikwa Eliyazari. Gideyoni nk'umwe mu babyeyi banje navutse tubana, turakurana, arandera, turi kumwe kugeza ubu yitabye Imana, turi mu gihugu kimwe. Ariko nazo ndabishimira Imana. Kuva nkiri muto,
Gideon yigeze kubunga atusiga mu kajoka aragendaje ku mugogo hariho base wabo Sikieri na Zakayo arabasangayo twe dusigara mu kajoka ntabwo byatinze umudamu we aza kunsaba ankora iwacu mujye kumufasha abana tugiye nawe yari agifite abana babiri gusa katume na mukuru we witwa Bazamungu ndagenda shitse yambereye umubyeyi w'igitangaza umubyeyi mwiza aturera neza kugeza mureri baye mureri je turamanuka tuja mu mushasha tugeze mu mushasha madamu wiwe yitaba Imana yishwe na malaria cyo gihe n'umuhungu we mukuru nawe yari amaze gupfa amusigira abana b'impanga babiri Miriam na Jacques ari impinja Gideon yagaragaje ubutwari arabarera pe barakura n'ubu ngubu Jacques yitabye Imana ejo bundi ari umugabo mukuru Gideon yabanye n'abakuru na base wabo umuryango we wose mwabo barabagabo bane hari papa hakaba Gideon hakaba Sefania Mihora hakaba nayo Tamu Muhoza bose twari tubana nta munsi n'umwe nigeze kubona Gideon agushanyije na mukuru we uwari we wese cyangwa mwene se uwari we wese bari bafite na base wabo nabo batatu Zikieri na Simoni Mugeyo na Zakayo Kigwenu ntabwo nigeze mbona ngo numve ngo bashwanye mu muryango wacu babushanyije ku kindi icyo ari cyo cyose ntabwo Gideon niwe yari igitangaza yari umubyeyi ukunda abantu nazaga none njya akunda nje nyine ariko yaradukunda twese yarakunda abantu bose nta munsi n'umwe nigeze kumva Gideon navuga mu izina iminsi yose nahoraga manuka twari abakene cyane twize mu makondisha agoye y'ubukene y'ubunyage ntabwo nagiye mu vacances ngo ngaruke gutyo atantekereye amakuta atanshiriye umufuka amakuta atamperekeje ntabwo nigeze kubibona kugeza muri iminsi ya nyuma yaradusanze nubwo yaje kwimuka abahungu bamujanye ahandi mu yindeta ariko nanone nta munsi n'umwe wije Gideon ataduhamagaye atampamagaye njewe cyangwa ahamagare madamu kandi ntiyo tuvuga mu izina iyo nta munsi n'umwe nigeze kumva avuga izina ryanjye na rimwe ntabwo iteka ryose yahoraga avuga gusa ngo papa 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 yabari umudamu ni mama nuko niko yabwiraga abantu bose nako yabitaga Gideon yari umukristo ntabwo njye nigeze kubona ari umupagani yari azi Imana akunda Imana akorera Imana uko yari abishoboye kose kandi yabaye akabarore mu bantu gusa aho yatuye abo baturanye be bose nta utamuvuga neza nta muntu n'umwe wari wumva ngo hari akantu yo mugayeho cyangwa yo munengaho haba mu buzima busanzwe haba no mu itorero akagende turamuherekeza Imana imuhuburukiro bwiza murakoze umuntu wese abatwumva dufashe uyu mwanya kugira ngo duhe pole abantu bose aho muri aho muherereye mwibuka umunsi wa nyuma w'umubyeyi wacu njubabwira maze nanjye nduka Mutabazi Shadrack ni njyewe mukwe wa mbere mukwe mukuru umubyeyi wadusize nsubiye inyuma mu mateka namumenye kera cyane bakimuka bava ahitwa ku ndahongo bazira mu Minembwe mu Muzinda bari batuye mu Muzinda two turi ku Nyabugu icyo nagiye mbona cyane kibanze nuko bari inshuti na papa n'abantu imisigaro ubushuti bwabo bwaje gukomera kugeza aho babaye bamanyana
nibwo maze gushakana na madamu Nyirabutanga Miriam ari umwana we wa gatatu. Muzukuri urukundo rwe ubwo rwabo rw'ababyeyi bacu rwarakomeje kugeza ababyeyi banjye bamaze kwitaba. Umubyeyi wacu ambera papa ntiyigeze atureka, yatubaye hafi, yaradusuraga kenshi kandi akava kure cyane atari hafi kugira ngo aze kutugeraho arebe uko tumeze. Ndetse ababyeyi bamaze kwitaba, n'inka zanjye ni wari uzifite azitaho rwose. Nubwo ntari mpari ariko iteka ryose yaratureberaga kuko yatubaga hafi. Reka mvuge cyane cyane ibintu byamurangaga namubonyeho bikomeye. Yarangwaga n'urukundo, bigaragara urukundo, kandi urukundo rwe ntiyakunda gusa umuryango wiwe cyangwa abakwe wiwe, ariko yarugaragazaga no mu baturanyi n'abuzukuru, kandi akarwigisha. Ikindi yakundaga Imana, yakundaga Imana n'abantu. Yagiye ukuntu nandazaga numva yitaga nta muntu nari numva yari yahamagara mu izina. Njyewe ubwanjye yarampamagaraga, yampamagara ngo papa, data, uraho. Ni ukuvuga ngo nta na rimwe numvaga ahamagara umuntu mu izina. Ni ukuvuga yarangwaga n'impuhwe, yarangwa n'impuhwe. Kandi ibintu bindi namubonye bikomeye, ukuntu yahoraga ahamagara akagutera umwete. Amaze kugara ari no muri Kenya yarahamagaraga, ari ruguru agahamagara, amaze kugara muri Amerika agahamagara. Yagiraga umwete ukomeye cyane guhamagara kugira ngo arebe uko mumeze gute, mwaramutse gute, kandi akamenya uburyo akubaza amakuru, noneho ukamenya n'uburyo umuyabwira. Hari una waguhamagara akananirwa kukubaza amakuru, ariko iyo yaguhamagaraga yari azi uburyo abaza amakuru, kandi akayakubaza ukayabona kandi ukayamubwira. Icyanejeje ni ubushize kuwa gatanu, mvuga ati habaye gusezerana. Ni uko twavuganye kuwa gatanu, noneho ngo aza gufatwa nyine ajya mu bitaro ku cyumweru, ariko byibuze twamubwishe n'ijwi ryiwe, twaganiriye, twavuganye. Ibyo ngibi byankoze ku mutima, ndavuga ati ahari kwari kudusezera, kwari kudusezera. Ariko icyo navuga, reka nihanganishe abavandimwe baramubanje bose, kandi nihanganishe n'abavandimwe biwe, muzehe mukuru, ndetse n'abantu bose babanye mu itorero mu Muzinda. Mbihanganishe mwese, kandi uyu muzehe wagiye muzukuri, icyiza nuko yagiye adashunze, yafashwe gusimi kugira ngo urware iminsi itatu, agiye abantu bakimukunze. Kandi muzukuri yari umubyeyi w'impuhwe, w'imbabazi, umubyeyi w'ishaka, umubyeyi w'inararibonye. Twamwigiyeho ibintu byinshi cyane. Icyo navuga ni uko twe twese twakomeza uwo murage yasize, kandi natwe tukazawusigira n'abana bacu. Reka mwifurize iruhuko udashira, kandi nkomeza n'abuzukuru, abana banjye bari aha n'abandi buzukuru aho muherere mwese. Mwabuze sokuru mumukunda, ariko mugere ikirenge muce, yari intwari, namwe ubutwari yari afite mukomeze. Kandi namwe bana biwe, utwari papa wanyu yari afite mu bwigisha n'ubuzukuru, muvuga amateka yiwe, ibyiza yakoraga. Ariko mu by'ukuri uburyo yari ahagaze n'uburyo yari ateye, impuhwe ziwe n'urukundo rwiwe byamurangaga, byari byiza ngo umuntu wese abyigireho. Papa agira iruhuko ridashira, kandi Imana imwakire mu bayo. Muraho mwese. Amazina yanje nitwa Miriam Nyabitanga, utuye hano muri Canada. Ngiye kubabwira papa witabye Imana. Papa kumuvuga ni umuntu munini tubasha kuvuga mu gihe gitoya. Ndi umwana we wa gatatu. Papa yari umugabo w'intwari mu muryango. Ndatanga pole ku bavandimwe banje bose. Mwihangane kandi mukomere. Ndihanganisha umuvandimwe Kadume uri hariya muri Kenya, n'abana mwese, na dada Nyankumi. Ndihanganisha umuryango w'inshuti yanje Ihasha Janje Jacques, umuryango muri Australia, n'abana bose
aho muri munyumva mwihangane ndihanganisha abana abavandimwe banje aho papa yarangirije urugendo rwe muri Amerika ndihanganisha Charire ndihanganisha Rugaju ndihanganisha Nyabagaza ndihanganisha abana mwese ndihanganisha Nyambo bavandimwe banje mukomere kandi mwihangane ndihanganisha mama mukomere tuzamusanga ndihanganisha dogiteri ndihanganisha Solange n'abana mwese mukomere kandi mwihangane ndihanganisha umuryango wanje hano muri Canada umutware wanje wambaye hafi abana banje mukomere tuzamusanga ahari turahazi araruhutse mwihangane ndihanganisha papa mukuru ndihanganisha umuryango wose ndihanganisha kaka pasiteri Mutakikwa n'umuryango we wose abana mwese aho muri ndihanganisha umuryango wa dogiteri Mugabe abana mwese Demai Ramo mwihangane kandi mukomeze abana ndihanganisha papa mudogo Elia ndihanganisha sogokuru ndihanganisha papa mudogo Gahanuzi umuryango wacu ndihanganisha abavandimwe papa mudogo Manasi uri muri Kenya mwihangane abavandimwe mwese sinabona umwanya wo kubarondora ndihanganisha mushenge ba mushenge mwese aho muri mushengano muri Canada turi kumwe ndihanganisha ba Runyambo abavandimwe mwese sinabarangiza ndihanganisha ba mamudogo mwese ba mushenge mwihangane ndihanganisha Runyambo mwese ndihanganisha umuryango wa papa mudogo Musho Majoro barumuna banje mwese ndihanganisha mamudogo I Burundi wihangane mwihangane ndabakomeje kandi mukomere nanje narakomeye kuzakira nibyo nababwiye ngo uyu munsi kuratugora kuvugaho mwihanganisha abasita mwese aho muri ababanye na papa ndihanganisha inshuti za papa mwese papa yarangwaga no gukunda Imana papa yarangwaga no kubaha abapasiteri biwe papa yarangwaga no gukunda itorero ryiwe mana muhe iruhuko ridashira mubera bayo nitwa Karegeya Adolphe kabandi umwana wa gatanu wa muzehe Gedeo witabye Imana nk'abandi umwe mu bana batandatu afite muri 11 yabyaye abandi babashe kwitaba Imana mbere ye rero uyu munsi kuba turi ku munsi mukuru wo kwibuka cyangwa se turi kuvuga amateka y'umubyeyi wacu
hari byinshi twavuga mu buzima bwiwe no mu buzima bwanjye twabanye nawe muzehe twabanye kuva kera kandi tubana neza kuko yari umubyeyi mwiza umubyeyi w'umukristu umubyeyi udutoza ijambo ry'Imana ibyo byose yabikora ku neza ye n'Imana yari yaramenye muzehe ni umuntu tutigeze tugirana ibibazo na bike kandi yari umuntu w'umugwaneza ku buryo buri gihe yabonaga hari ibitagenda yakubwiraga yitonze ndetse n'ibyakamubabaje akabikubwira yitonze ku buryo wahitaga wumva yuko icyo akubwiye ugomba kucyumva cyane yabanye neza n'abantu no Selman atwe n'umuryango wacu no muri societe yabayemo yari umubyeyi wabanaga neza n'abandi ndetse no mu itorero yabayemo ari umukristo kuko icyo nzi n'abandi babihamya barabizi n'abapastori biwe yageze aho azajya atanga inka yo kuri Noweli yo kugira ngo abantu barye baselebratinga Noweli ku buryo ryari nk'ihame yari yarihaye kugira ngo abantu bibe bimwe mu ituro akora kandi gukorera Imana icyo kintu kubera gikoze yageze naho atagishoboye cyangwa se nizo nka atagizifite ariko akabidusaba ngo tubikore nk'abana be dutange ayo mafaranga se cyangwa inka kugira ngo ibyo bintu bikogwe mu by'ukuri icyo ni ikinyereka yuko muzehe yari umukristu hari nibyo yatubwiraga we nashobora kuba ntarakoze mu by'ukuri I'm sorry kuba nabivuga gutyo ariko ni kenshi yanabitubwiraga bidushishikariza kubikora ku bwitorero no kumutangira ituro kuko iwe yumvaga ko atakibishoboye icyo ntakwibagirwa ku mubyeyi wacu ni ubugwaneza yagiraga no kuta no kumenya gukemura amakimbirane igihe ashoboka ukuntu yavugaga n'ukuntu hari n'ibintu wenda bona abandi byabarakaza ariko ukuntu yabivugaga wabonaga harimo sagesse ku rundi rwego wabonaga harimo inyigisho yo mu buzima ndanabyibuka n'ejo bundi vubaha muri uku kwezi yitabye Imana mu gikuri njyewe tuhashize ukwezi exactement ukwezi kumwe ku itariki 16 17 18 z'ukwezi kwa kane twari kumwe muri Amerika aho narindi ku ishuri kandi aho narindi hari kure naho ari ariko namenye ko yagwaye ngira gahunda yo kujya kumureba nubwo bitari birimo ariko icyo gihe byabaye ngombwa ko ngenda kumusura kuko bari bambwiye ko yagwaye ngezeyo mbona umubyeyi ntameze neza ariko agifite ubwenge bwe bwose na sagesse ye yose turaganira wagira ngo njyewe hari cyabimbwe yuko yenda arwo bwa nyuma tubonanye kuko uwo munsi twaraganiriye ndetse turasezerana aransengera dusa nkaho tutazongera kubonana kuko narambwiye ati muzehe narije kureba kuko nari mfite gahunda yo kuzagaruka kureba mu kwezi kwa karindwi kuko aribwo nateganyaga gusubirayo ku ishuri ariko kuba wagwaye naje kureba kandi niba twongeye kubonana ni byiza nitanabonana nabyo nishimiye ko nkubonye kandi ukiri muzima umubyeyi mu by'ukuri nanagize emotion nda nyinshi cyane kuko nabonaga wagira ngo nabyibwiye
ariko icyo nabonye nuko umusaza wacu yasaga n'ubundi n'umuntu uri mu minsi ye ya nyuma. No ku munsi yagwaye ejo bundi byarabaye, aragwara bamujyana kwa muganga, basanga yagize amazi menshi ku mutima, bisaba yuko baya kuramo. Yari yagize ibyo bita pericardial effusion, abaganga babyumva, kandi bituma umutima udatera neza kubera ko amazi azengurutse, yari yazengurutse umutima. Byabaye ngombwa yuko basaba consentement yo kugira ngo bayakuremo. Murumuna wanjye bari kumwe nawe yaramubwiye ngo, yarababwiye abaganga ngo babe baretse, afite mukuru we w'umuganga bamusobanurire. Umuganga arampamagara arabimbwira, ariko icyo gihe papa twaravuganaga nawe yari akirimo avuga, abimbwiye hari ku cyumweru icyo nakoze narabyumvise, mbwira murumuna wanjye ngo ahamagare mama, ahamagare na pastori baganire n'umusaza bavugane, kuko asa naho ari kugenda ahantu hatari heza, mu buryo bw'uko ashobora no kubura ubuzima bwe. Ariko narongeye mvugisha papa ndamubwira ati papa wihangane bagukorere iyo procedure, kandi ntugire ubwoba biragenda neza, kuko barayikoze. Bukeye bwaho asa naho ameze neza, ndetse hari n'undi mukuru wacu bari kumwe aranaduhamagara kuri video call twese n'abandi bafamiliye banjye aho twari turi hatandukanye n'abuzukuru ba muzehe, atubwira yuko umusaza ameze neza, ndetse ashaka ko avugisha mushiki wacu uri muri Canada, amushyiraho telefone aramuvugisha amusuhuza, ariko wumva ko ijwi rye riri hasi cyane, tumubuza ko yareka kugira ngo umusaza abanze aruhuke. Ibyo niko byagenze, ariko nyuma yaho ntibyakunze, bigenda kondisiyo iwaseninga nyuma y'iminsi nk'ine yitaba Imana. Ariko icyo ntakwibagirwa mu by'ukuri ni uburyo ki twasezeranye njye nawe, kandi amagambo yambwiye numva ari urwibutso rw'ubuzima bwanjye, kuko yaranansengeye anifuriza imigisha myinshi, kandi iyo migisha ndabizi yuko izajya igendana nanjye. N'uburyo ki yavugaga atanga inama akabivugana ubwenge bwinshi, ibyo bintu sinshobora kuzabyibagirwa. Yari umubyeyi mwiza, kandi nakwifuriza iruhuko ridashira. Mwiriwe bavandimwe, mwiriwe inshuti z'umuryango wacu. Muri uyu mwanya wo kuvuga ku buzima bwa muzehe papa Tigiyoni, ntabyo twavuga aya masaha ngo tubirangize, ariko ni ukuvuga gusa mu ncamake. Njyewe muzehe kuva yitabye Imana narahungabanye, kandi yitabye Imana ndi mu rugendo tuvugana ahantu i Lubumbashi, bisa nkaho ndi jenyine ariko hamwe n'Imana ndakomeye. Muzehe njyewe ku bwanjye yari inshuti yanjye bw'umwihariko, ndazi ko yari inshuti y'abantu benshi, ariko njyewe ari undi umwihariko. Kuva mbuze umusaza data yitabye Imana, bansigira inshingano z'umuryango yarasize. Muzehe Tigiyoni yambaye hafi cyane, aho nakiranirwaga niwe nabazaga, kuko sinari nzi kwazi izina ryanje. Iyo namuhamagaraga buri gihe yanyitaga papa, nanjye nkamwita papa. Ubwo buzima twari tubanyemo nawe, kuri none kumuvuga birangoye cyane, ariko mumenye ko tugendesheje umuntu w'ingenzi w'umuryango wakundaga abantu bose.
kuri we ntiwashobora kumenya abana yabyaye n'abatabyaye, ariko hamwe n'Imana turabizi neza ko izadukomeza kandi ikadufasha. Adusize turi abantu b'abagabo, arahadusize kandi tuzakomeza ikibiciwe. Gusa hari ibyiwe yari afite by'umwihariko tutoshobora, kuko yari umugwaneza, yari umuntu utanga imbabazi mu buryo bwose, umuntu wari uzi kubana n'abantu bakazana, bari ba mama, abana bari ba papa. Kuri kuri je numva nagize ikibazo gikomeye cyane, ariko ndabizi ko Imana ariyo yonyine izigendera izifasha abantu bose. Mukomere kandi mwihangane mwese umuryango, tuzamusanga mu ijuru. Muraho neza mwese aho muherereye, umuryango wacu, umuryango wa Muzehe, turabashoje mwese aho muri. Uyu munsi twebwe hano iwacu ni mu gicamunsi, ubundi ni amasaha 9 y'umugoroba. Turabashuhuje aho muherereye mwese. Uyu munsi ko turibuka Umuzehe wacu, mu by'ukuri aho muri mwese, reka mbaheze pole aho muherereye, aho dutataniye hose mu bihugu bitandukanye. Mwese ngo muzakomeze kugira guhumurika mwese. Urupfu rwa Muzehe ntabwo twagwakiriye neza, ntabwo twari twiteguye ko Muzehe yogenda bunyine muri ino myaka. Twari tuzi kwa kiramba kazogira iminsi myinshi tukiri kumwe, ariko niko byagenze. Twarabyakiriye, nkomeje kubaheza pole mwese aho muherereye, abavukanye ba Muzehe mwese aho muri, guhera kuri Muzehe mukuru we, abavandimwe biwe bose bari aho ngaho mu Rwanda mwese, no muri Kongo aho bose baherereye, nkomeje kubaheza pole. Abavukanye ba Muzehe mwese ngo mwihangane aho muri mu bihugu bitandukanye. Naho ubundi natwe Muzehe twabanye neza, ni umubyeyi mwiza, twamwigiyeho ibintu byinshi. Muzehe yatubereye umubyeyi mwiza kuva twebwe twagera hariya muri ruriya rugo, twamwigiyeho byinshi kandi byiza. Muzehe yari umubyeyi mwiza. Muzehe nta muntu yavugaga mu izina, twebwe cyane ntiyoguhamagaye mu izina ryawe. Yakundaga ko kugutsinda, mbese ntavuga izina ryawe. Muzehe yaradukundaga, Muzehe yadukundiye abana, Muzehe yakunze umuryango, Muzehe yatubereye umubyeyi mwiza. Kaba nihanganishije umuryango wa Muzehe, abana biwe bose, uhereye ku mukuru ukageza ku mutoya, abakwe biwe, abakazana biwe, abuzukuru biwe bose, aho duherereye hose nkomeje kubihanganisha ngo mukomeze kwihangana. Natwe aho turi twarihanganye, twarabyakiriye ibije byose, turabyakira, ariko waraduhungabanyije kuvuga ngo Muzehe aragenda. Muzehe yaraduhamagaraga buri munsi, mu by'ukuri nta cyumweru cyashiraga Muzehe tutavuganye nk'ingenzi nka zibiri zitatu, buri munsi twaravuganaga. Ntabwo twari twiteguye ko yogenda, twari tuzi ngo nta n'iwacu muri Australia azohagera, kuko buri gihe twaravuganaga akambwira ko arashaka icyangombwa ngo nakibona ngo azuza. Ni ukuri twari tumwiteguye, twari tuzi ngo bazogera hano, ariko siko byagenze. Mu by'ukuri Muzehe yarihuse, twari tukimukeneye cyane cyane. Rero nkaba mbabwira ngo mwihangane mwese aho muri, abakazana biwe twese aho turi,
abahungu biwe abuzukuru biwe abakomoka kuri muzehe bose muzehe ari umuntu munini ushamikiye abantu bose n'abaturanyi abaturanye na muzehe uhereye iwacu n'insengero yasengeyemo aho hose muzehe yari inkingi ikomeye mu by'ukuri inkingi ikomeye cyane ndibuka umwaka ushize yigaze kumbwira ngo urusengero asengeramo yasengeyemo hariya muri Kenya muri Covenant arambwira ngo ko barubaka urusengero ngo none ngo nzobwira abana ngo tuzomutambira amafaranga ayo mafaranga yaratanze ayo mafaranga Bishop Manyonga utuye hariya muri Kenya arabizi ayo mafaranga narayohereje ndamubwira ngo ayo mafaranga ni aya muzehe yatanze y'ikanisa baza bubaka ikanisa ayo mafaranga narayohereje ndetse hariho n'undi mupasiteri utuye hariya muri Amerika inzi ko yari yegeranye naho kwa muzehe ayo mafaranga barayabonye ni aya muzehe nijoro yamutangiye ndayohereza kuko yagumye kubivuga ngo ikanisa ko rirubakwa ngo kandi nawe ngo bamushize ngo ku rubuga rw'ikanisa kandi iminsi yari yagize muri Amerika iwe yari atarakigwa kugira ngo abone icyo yotanga si uko yayaguze n'ahandi yagumaga kuhakora ku makanisa atandukanye ariko ayo mafaranga byabaye ngombwa njyewe ko nyamutangira andayohereza muri iryo torero nyohereza kwa Bishop yarayabonye ndabizi yarampamagaye anshimira guma kunshimira ngo kugira ngo tuzadutangire umubyeyi wacu ngo ni ibintu bimutangaje narayamutangiye muzehe yari umubyeyi mwiza w'intangarugero muzehe twabanye neza ndabihanganishe mwese aho muri mukomere muzehe yabanye n'abantu bose neza aho yabaye hose yabanye n'abantu bose neza rero uyu munsi icyatubabaje ni uko tutazogenda twebwe ngo tumushingure kubera ibyangombwa kubera ibihugu dutuyemo murabizi ariko abazoboneka bose byari byiza kugira ngo natwe tuzohagere uwo munsi twese tuzomusezere bwa nyuma ariko siko bimeze abazoboneka bazomushingura rero kuri uyu munsi mwese ndababwiye ngo mwihangane mukomere umubyeyi wacu tumwifurije iruhuko ryiza n'umuzuko w'abera kugira ngo kuri wa munsi tuzabonana murakoze cyane imana yo mu ijuru ibafashe kandi bahumuke.